rugomba umucyo. Urugamba rugomba umucyo ni ikinamico y'uruhererekane itegurwa n'urwego rw'umuvunyi ku nkunga y'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'i Burayi. Muyikurikira kuri Radio Rwanda ku wa gatatu guhera saa mbiri za nimugoroba. Urugamba rugomba umucyo. Duherukana da Foroza acururwa umugambi wo kumeneshwa na nyirabukwe uzamukunda afatanyije n'umuhungu we Munyaburanga. Umugambi wabo se bashizwe bawugezeho? Mukurikira ikinamico. Yabamo nyagasani we! Ariko kuki abantu batifuriza abandi amahoro? Uwabikoze ndamuzi ariko. Ndaje duhangane. Natahasiga gahanga ndahagwa. Ibi ni bikira nsobanurira mama nsobanurira. Inaha inyagahizi ntabajura bahaba. Nta wundi rero ni da Foroza wabikoze. Ariko icyanshaka urakibona arabeshye. Nadakeka ko umuyaga w'inkubi wataye urutoki rwangaye. Ni da Foroza. Ubwo ntiwasanga uriya mugore aguhangaye muri iki gitondo akagutuka mama. Imibyara yose ndayararika. Oyu yararika. Ndayishyira hasi. Ubonye ngo arenga urutoki rwe nanjye ngurwe. Rw'umuhungu wanjye. Ntibishoboka. Maze se mu rwanjye nyibiri igitoki mubera ru. Mama, uramufasha gitema. Ubonye wamusangamo. Cya gitoki cyanjye nari narateretse. Nteganya kuzagikuramo amafaranga menshi ntukize. None ngeze mu rutoki ngiye kureba uko kimeze nsanga bagitemye baragitwara. Mama, iyo ari kurwanya da Foroza ndagushyigikira. Ariko ubu rwose sinabona aho mbera ngushyigikira. Kuko icyo kinyama kirakabije. Ngo igitoki aratumye mizizi ngo agice tugiteke. Twareye tukiriyeho. None ngo ni da Foroza. Oya. Mizizi ari he? Kiriya icyo kigoryi. Mizi. Karame mubera ru. Ngo ngwino hano mama aragushaka. Ya, mama aranshakira ikisera. Mizizi, kwa nakubwiye ngo ujye gutema igitoki mu rutoki rwo kwa da Foroza uzane dutekeho. Nigeze nkubwira kujya kuntemera igitoki. None se mama, k'ibitoki byose nta handi bijya hatari mu bifu byacu. Mizizi, nta magambo menshi nshaka. Urumva? Sinzi uko ubigenza sinkeneye no kubimenya. Izuba rirengeonzaniye amafaranga yari kuzagurwa kiriya gitoki. Bivuga mubwira. Kiriya gitoki amafaranga yari kuzakivamo nawe urayazi. Uyashaka uyabona uyame. Nuko nkubwiye. Ubwo ndavuze kandi. Yewe. Uri imyoza iki? Ntabwo arambeshye ko ari wabikubwiye. Ceceka nawe ariko bivuga menshi. Ngibyo nkora mbanze impamvu yabyo. Niye mpamvu bakubwiye kujya gutema igitoki mu rutoki rwa da Foroza? Aho kujya kugitemayo ukajya guca igitoki cya mama yari aritekeye muza kigurishe menshi. Kubona ati kwishyura bigenze ute? Uramwishyura yukuye he konze ko muri iyi minsi nta mafaranga ufite? Ceceka aho mubera ru. Amafaranga aho nyakura ntibikureba. Ngiye mizizi mfite ubwenge bwinshi. Ngiye kubukoresha amafaranga ya mama ndahita nyamuhamaza amahoro ahindi. Kwa funza ishati nzumbane karete. Nibyo se? Ndebera. Igipesi cy'ambere wagishyize mu ntoro ya kabiri. Wakwitegura utuje shiri. Erega nakiriwe Yudi. None si uyu munsi urakora icyo udasanzwe gukora mu buryo witegura huti huti. Hari inama ihuza abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge yose y'akarere. Ngomba rero kwihuta kugira ngo ntayikererwe. Mereza ku gasahani kari umugati niba utawusize ubuki ubwo ndahuriraho. None se kuki waruzi ko ufite inama ntubyuke kare? Nyine sheri, ndakubona. Urahita ubonera uvuga ari n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere kuri ya gahunda twavugaga ejo. None se twarahe twemeranyije ngo iki koko? Rwose ibyangombwa bikenewe ndabishaka pe. N'amakuru nkomeze nyashakishe nk'uko twari tubyemeranyijwe. Ariko nawe ntibikubuze kwegera mushuti wawe gakwandi ngo umuterete. Ndabizi ko kuva ari inshuti yawe ntazabyanga rwose. Oya oya oya, ugomba kwigira icyizere ugapiganira isoko nk'ibisanzwe Yudi. Ba rwiyemezamirimo bose dukorana, buri wese ari gukora iyo bwabaga kugira ngo yegukane iriya soko rishyushye ryo gusa rimwe mu nyubako z'akarere. None ngo njye mpiganwe bisanzwe? Niba hari ikindi cyakorwa hejuru y'ibisanzwe se kuki tutagikora shiri? Uri kumatiriza kandi rwose ntabwo bindimo. Ariko rwose. None se ubundi niba abagenzi bawe bari gukora iyo bwabaga, ubwirwe n'iki ko umwe muri bo atamaze kuryegukana ibizigaye bikazaba umuhango gusa? Ntubizi ko bijya bibaho? Ndabiziye ngo bibaho, ariko kandi niyo yaba ariko zaho imitwe y'intoki ukabyinjiramo. Ndabizi yareka urugasamo. Icya mbere cyo kuba gitifu w'akarere gakwanda n'inshuti yawe. Ibyo birahagije. Reka ngende turabiganira neza ngarutse. Uretse ko nta n'ikirenze ku byo nakubwiye nongeraho. Mbisangiye. Oya sheri. Ntese kumfata ukuboko ngarura uragira ngo nsibe n'akazi se? Ntabwo nakwemera kuva hano utansubije. Ndekura ntakererwa inama Yudi. Ese ubundi urabyangira iki? Ariko kandi murahurira muri iyo nama. Kandi nzi neza ko muri buze kuvugana. Yewe wabona muri bunasangire rimwe nyuma y'akazi. Ubwo koko mu byo muza kuganira ntiwacomekamo ibijyanye n'isoko ryo gusana inyubako y'akarere? Yudi, nubwo umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ari inshuti yanjye, ariko ntabwo ngomba kumwivangira mu kazi. Mm-hmm.
niko mizizi we ibyo ukora mwa daforoza nibiki hako si ubuntuwe n'ijyo ndimo mama ndigute mu bwatsi bw'inka usigaye uza gutemera daforoza ubwatsi rero naho bigeze shinguka aho ngaho utahe vuba nyamara mama n'ukuri kubitekereza siko bimeze ngo siko bimeze kandi mzirebera mama urakora iki n'ukuri ndigute mu bwatsi bw'inka ubwatsi bwande ahubwo mbaza ngo ndi mu murima wande n'ubwatsi bwa daforoza simbibona se nyine aha aha rero niho nshaka kukwereka ko ndakaga mama ndashaka kukwereka kuko abandi bavuga gusa ariko ngewe icyo ntekereje mitangishyira mu bikorwa ubwo ushatse kuvuga iki mbwire ubu kandi wagize ngo ubwatsi n'ubwa daforoza nime uwagize ngo ngiye kumushyira hayi wowe ntuzi kutwiyemeje kumujuju byagatuma utwe maze akazibwiriza akava mu bya mukuru wanjye akagira vuba ubu rero nafashe umwanzuro wo gutema ubwatsi bwe noneho ubundi nkajya kubugurisha bakama amafaranga Utiki mwana wa yo ndese koko n'ukuri mama umva narindi hariya noneho nyine hari umuntu numvise avuga akashaka ubwatsi bwo kugura yego ngo kugira ngo bugaburira amatungo ye ubwo rero nkibyumva mama nahise mfata umworonza nk'iyagatera ferina zifungiye mu murimo wa daforoza ni wumva ahubwo rata ko noneho utangiye guca kenge cyane rwose komereza mwana erega mama na wakundutira rwose ibi byose ndabikorera kugira ngo ngushimishe uko ubishaka ubu nabyemeje daforoza nzamuhima mpaka kugeza ubwo azibwiriza kimuka yumva ko noneho batangiye gushyira mu gaciro cyane rwose iza cyane mwana wa yego mama umva eh do hariya niho hari ubwatsi bwinshi kandi butoshye eh buriya bukuze aha eh hera ku murongo utemagura wenda ugeze kuri kariya kagunguzo mama aho iravuga mwana wa uratsinze nk'iki mama ese yudi Karamori naringize ngo ndibeshye da ninje numva mu mavu sanswe witera uhumura ndavuga nibyanze bikunze wahageze usanze nange aribwo ntihagira ndavuga ntereka mbanze nitera amazi imbere yo kurya reka nge nirire rero reka nze nange Mbega ukuntu biryoshye wa mucene najyaga nteka ugasaya ntebera ukuntu ibarangura ku isahani Karibu hanyuma sore karame yudi akazi kuri uyu munsi kagenze neza nk'ibisanzwe abakiriya ku ruganda rwacu bari gukomeza kwiyongera ariko buruza amahirwe nagize yudi n'ubwa mbere nkoze hano nkumva ndishimye bitavugwa pe urumva sha utayishimira se si mu ruganda ri wibwo cyako mbere wakoraga ahantu baguhembe n'ica nyikize ugakoranga karatsubuta si ibyo mvuga gusa ahubwo ufashe wamaye nka mukuru wanjye n'iki kintu gitumye mbayeho nishimye cyane dore nk'ubu mpembwa kira kuri konte yanjye nta ukode bw'inzu nkishyura nsaba guhaha ngusaba guhaha se byo kurya muri rugo byarabuze muvanye n'ukuri warakoze cyane kunyemera gukora ntahi wawe nanjye sinabona utwonse rimwe abaho bimugoye kandi ufite ubushobozi n'ukuri pe aha ni mu rugo Ujye wisanzura rwose. Urakoze cyane. Ugihembwa wizigamire uniyiteho. Nta kindi nkwatsi. Imuweza we n'inkiza mama wigendeye koko. Babivuze kuri ngo nta mubyeyi upfa yari ibarutse. N'ukuri yodi. Sinabona uko ngushimira pe. Ko waremeye kuncumbikira nkakora ntahe wawe birahagije. Hari ahantu z'ukuntu hangoraga cyane cyane mu masaha n'injoro. Na amasaha gusa sahubwo. Nka mwene mama nari nkeneye kukuyegereza kugira ngo amafaranga uzakorera mu ruganda azagire icyo akumarira. Nanone. Ugira ngo se sinabona gutwa wakoreraga mbere uko mwaduteraga inyoni we na abakobwa mwabanaga numurage sababyeyi baduhaye oya ndabizi ko baturaze kuzagira icyo twimarira gusa uzashimira umugabo wanjye karekeze kuba atarasubije inyuma ubusabe bwawe kuko kuza ngo tubane hano mu rugo rwacu ese Marise Mwumbwire ko wagomba kujyana imbuto utari wazihajyana. Surprise! Uziko naringize ngo ni umuhungu wanjye Maurice. Ubwatsi subuzanye harubwo nagusabye. Nibuje kubungurisha. Singura ubwatsi mfite umurima wabwo munini. Tera urujyano ujye gushaka undi ubukeneye ubugurisha. Bisa nigira no gutekera abana banjye. Daforoza. Ntabwo ubwatsi arubwo nje kukugurisha. Ahubwo mvuye kubutema mu murima wawe. Uvuze ngo ikimizi. Mugeze naho mujya kuntemera ubwatsi bw'amatungo koko mizi ibi bintu nzabigira nte koko mana ariko se hari inka zawe mbutemeye koko nese urabona hari ahandi handi mujyanye sembozani ubwatsi bwanjye ubwangirije ikimizi ningeze ngutuma kujya kubuntemera koko haba kazakora ku muntu reka nkubwire rero nge naketse ko ushobora kuba ufite imirimo myinshi nanone ndavuga intari ku bundi wajya kumuha umuganda Nse nubundi kwaba ari nko kwikorera hari kibazo. Mana yangi we. Uzi ko ubwatsi nare narubiki inka zanjye ngo zizaburye mu gihe cy'amapfa. None ndebira. Byonyine uyu mutwaro ukungana. Birampa ishusho yaho watemye uko hangana. Mizi, urampe mukiye. Urampe mukipe. Daforo. Nukuri mbabarira sinarimbize.
gusa nyine nta kundi nyine ziraburya none se ko narangije kubutema cyakora wari ugize umutima mwiza n'impamvu hi numvaga nkwiye kugira icyo ngufasha pe mbabarira rwose kuba nkuzaniye ubwatsi bw'inka nta mutima mu bifiteho kukwangiriza n'ukuri muri nge rero byaro kukubera kuboko kwa kabiri kuko numva gukundi guhugiye mu mirimo yo mu rugo n'ukuri akoze surprise ndayibonye ntaho wankinze none se dafuro ndakumva urambabariye se none se ntakubabariye nakugirana urakoze rwose urakoze cyane nibe nawe byibura ntundi nka mukecuru nabenenye kubampoza ku nkiki Jibura wari wantekerejeho byiza nubwo wabizambije. Urakoze kumbabarira rwose ndishimye cyane. Naho ubundi se, erega nge buriya sinshyigikira mama n'abavandimwe banjye. Niba nawe ratundemye agatima. Daforo. Nta mwanzu uzagutera turutse wanjye. Yego rwose. Nujye nakenera ko nza gukamina. Nkenda nkigiye muri sadari. Ujye ntumonze nzikame. Yewe nukenera ubwatsi bw'inkufite nk'akazi kenshi. Cyumbwira nze mbuteme. Inka zirya rwose. Yego rata wowe ntari biryawe. Hanyuma se Daforo. None se ubuse nagira icyo nkwisabirara? Nta kibazo wakimbwira nkumva. Hari akabazo rengize mu kanya kandi ako kabazo gakeneye amafaranga. None ndagira ngo niba hari amafaranga. Amafaranga se buriya nayibonara? Ni ukuri gerageza urebe uko ngenza nanjye n'ikibazo kintunguye. Kandi rwose nzakwishyura vuba ni ukuri. Baba we. Ubuse ko ntabe mfite koko. Nuko mbabarira ntumakanire nkugannye nkwizeye Daforo rwose pe uhumura nzakwishyura ubwo se bizanatinda nzahita nyaguha mizi karame urabizi ko mu boko w'amaboko bose ari wumbaniye neza rwose pe nawe ngira ngo urabizi ko turi umwe rwose nanjye rero ntacyo nakwima ngifite ntibumva ahubwo none ndarega ndakwizera rwose gusa nkubwiye ko mfite amafaranga naba nkubiye ariko niba uyakeneye cyane nayashaka nkayaguha ahubwo se urashaka nkangahe Nikuze kareke karame muyobo iki nama tuvuyemo ntiheringira kamaro se ibyo byo ubigikurikiye rero kandi kihutirwa n'ugushyira mu bikorwa imyanzuro yayo kwihutira kwishyira mu bikorwa biteza imbere umurenge uyoboye ndetse na kare muri rusange kandi nishema ku muyobozi w'umurenge ukorana umwete ndabishya kareke yewe ntabwo ubeshya da ngira ngo urabizi ko guhiga indi mirenge mu iterambere ariyo ntego yanjye oya wenda kwizeye nta kibazo nabyo kuvuvura inkoko wahoze uvuga uratwaza kuhanyura nyuma y'akazi da nako nagusuzugura nako urabyumva giti karame uburundi narinje ku biro bya mfite amakuru nshaka kukwibariza mbaza nkuteza amatwi hari amakuru numvise hano rwose nyako wa munyamabanga nshinga bikorwa karere kacu ndagira ngo umbwire niba ari ukuri koko amakuru gutumye ngira ubwo bagiti wumvise aya makuru se ubwo ndi wasangara batanyifuriza amahoro batangiye kunshura imigambi mibi Oya humura nawe bihuriye nibyo utekereje muyobo. Barunde ibwoba. None se ayo makuru sha kumenya na yerekiranye n'iki? Ngo hano mu karere habari soko mugiye gutanga ryo gusana imwe muri ziranyo bakoza karere. Uweze nibyo. Ubuze hano mutima wange urugeze. None se gakwa ayo makuru yaba ari impamo. Ibyisoko rero. Mu cyukuri nta soko rihari. Gusa igitekerezo cyo gusana imwe mu nyubako z'akarere kacu kirahari bimeze bite rero urumva nyine kiracyari igitekerezo ntabwo turabishyira mu nyigo neza nta nubwo se wamigiye muzabishyirira mu bikorwa ibyo nabimenye twamaze kunoza inyigo ntawe nkubwiye ngo bimeze gutya na gutya naba nkubishyira mu mwanya wanjye gusa inyigo niyirangira tuzatanga itangazo ryo gupiganwa abapiganwa bapiganwa harya nakubwiye ko madamu wanjye ari rwiyemezamirimo mu bwubatsi gakwa yudita se amfara uko bisa hari undi ngiro utari yudita Burase nta kuntu wazabitekerezaho nk'inshuti yangira. Umva nabitekerezaho iki se karekezi we. Cyure, ubwo sinzaraga kwa? Oya no munanira. Ahubwo se ko numunda amasaha y'akazi yarangiye. Waje nkareba nk'umujyana nkakugura inkoko tukayivovora. Uzi ko bivuze nkumva yanzarira jesha ukareke. Nize ngiye ndicyaka da. Ngaho se funga ibiro tugende. Dusangire kamwe tunaganire neza kuri iyo dosiye. Aha. Iyi dosiye yakarekezi igiye kwigwaho hirenzwe amacupa se buriya. Kakwanda zagira icyayikoraho koko mizizi se waya amafaranga gujije Daforo zagiye kuyakoza iki ntuzacikwe n'igice cy'ubutaha urugamba rugomba umucyo urugamba rugomba umucyo mumaze kumva ikinamico y'uruhererekane urugamba rugomba umucyo itegurwa n'urwego rw'umuvunyi Kunyunga y'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'Iburayi. Ikinamico y'uruhererekane urugamba rugomba umucyo muyikurikira kuri Radio Rwanda kuwa gatatu guhera saa mbiri za nimugoroba. Ushaka gutanga ibitekerezo
yaduhamagara cyangwa kohereza ubutumwa bugufi kuri telefone igendanwa 07/781 49 99. Urugamba rugomba umucyo.